Imana ibaho umugisha cyane rero hanyuma reka abafite Bibiliya twakegera hafi cyangwa se twazegereza hafi hanyuma tukagira amagambo y'Imana dusangira kuri iki gicamunsi tukumva neza icyo tugiye kuganiraho hanyuma abagambo Imana ishyize ku mutima wanjye kuri kino gicamunsi mbibutsa neza yuko kuri ADPR mu Konte International tugira amateraniro inshuro zigera kuri eshatu mu cyumweru ni ku munsi wa gatatu birumvikana ni ku munsi w'ejo guhera saa 11 n'igice tuba dufite amateraniro mu rurimi rw'Igifaransa n'Icyongereza tukongera ku wa gatanu ari amateraniro yo kwiyiriza cyangwa se kwirirwamo dusenga Imana umunsi wose aho tuba twiyirije ubusa amasaha 28 hanyuma tugahura dusoje akazi kuko abantu mu mujyi murabizi yuko dukora ariko dufite n'izindi nshingano rero duhura amasaha y'akazi arangiye saa 11 tugasenga Imana kugeza saa 2 hanyuma no ku cyumweru tukagira amateraniro kuva mu gitondo Samoya n'igice kugeza nimugoroba sambi tuba tukiri mu nzu y'Imana dufite amateraniro atandukanye tuvuga ngo umuntu ntabwo yaba uko asenga yapanze gusenga Imana rero namwe turabatumiye namwe turabararitse muye muza tubane rero Imana ibahumugisha cyane reka dusome ibyanditswe byera tugiye gusangira amagambo y'Imana turasanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko twasoma utumwa bwiza uko bwanditswe na Mariko ibice byaho ni bibiri hanyuma tukaje ku murongo twe na Mariko hanyuma dusoma ijambo ry'Imana twumva iki ijambo ry'Imana ritubwira haranditse ngo nuko umurongo wa kabiri abarango benshi bateraniraho buzura inzu barenga no mu muryango nuko ababwira ijambo ry'Imana haza abantu bane bahetse ikirema ariko babuze uko bakimwegereza kuko abantu bahuzuye basambura hejuru y'inzu aringaniye naho ari bamaze kwapfumura bamanuriramo ingobyi ihetswemo icyo kirema Yesu abonye kwizera kwabo abwira ikirema ati mwana wanjye ibyaha byawe urabibabariwe ariko hariho abanditsi bamwe bicayemo biburanya mu mitima yabo bati niki gitumiye avuga cyo harigereranije ninde ushobora kubabarira ibyaha uretse Imana yonyine uwo mwanya Yesu amenya mu mutima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo arababaza ati niki gitumye niburanya mucyo mu mitima yanyu icyoroshye ni ikihe ari ukubwira iki kirema ni ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukumubwira ntibyuka wikorere ingobyi yawe utahe ariko nimumenye yuko umwana w'umuntu afite ubutware mu isi bwo kubabarira abantu ibyaha nuko abwira icyo kirema ati ndagutegetse byuka wikorere ingobyi yawe utahe nakire neza ijambo ry'Imana aya ni amagambo y'Imana tugiye kuganiraho muri uno mugoroba cyangwa se kuri kino gicamunsi turayavugaho turavugaho bikeya ibindi namwe bimwe muba musanzwe mubizi musanzwe mubisoma musanzwe mubyumva ni ugusangira ibitekerezo hanyuma nanjye nkabasangizaho gakeya kuri ino nkuru ni inkuru nziza cyane ivuga ku bantu b'Imana nduza ari abantu beza cyane abakozi b'Imana bakomeye cyane abantu bafite Imana ikomeye cyane buriya abantu baba mu itorero baba bagiye bafite impano zitandukanye niyo mpamvu nujya kureba uzasanga impano yawe itameze nk'iya runaka iya runaka itameze nk'iya runaka ariko izo mpano zose Imana iba yaraziduhaye kugira ngo zibashe kungura itorero kandi kugira ngo zibashe kugira umumaro mu gihe cyazo mu gihe abantu bakora umurimo w'Imana mu gihe abantu bakora ivugabutumwa izo mpano Imana iba yaratanze aba arizo kugira ngo abantu barusheho kunguka rero ngiye kuvuga ku bantu bamwe mu barokore cyangwa se mu itorero by'umwihariko ryacu rya ADPR abenshi bakunda kubita ngo ni abahetsi hari aho babita ngo ni abinginzi ahandi bakabita ngo ni abanyamitwaro urumva ko ni abantu bagira amazina menshi cyane atandukanye ariko by'umwihariko ni abanyamasengesho kandi abanyamasengesho bafite impano y'Imana bafite ububasha bw'Imana bafite ubutware ndetse bakaba bafite n'ikintu muri bo cyitwa devotion gukunda cyangwa se kwitangira umurimo bakora hari umunsi umwe rero igihe Yesu Kristo yarimo yigisha nk'uko bisanzwe avuga ubutumwa bwiza hanyuma igihe yavugaga ubutumwa bwiza yabwiraga abantu birumvikana abantu babasangaga bahuruye abantu baje kumva ijambo ry'Imana hari abaje kureba ukuntu akora ibitangaza hari abantu baje kumva ibyo abwiriza ngira ngo mbibutse ko muri ino minsi ntabwo abantu bose baza mu nsengero baba baje kumva ijambo ry'Imana hari n'abo bashaka kuza kureba niba uko abantu baho baba bameze ni yaba basore numvije babashinja ko ari n'ababa baje kureba abakobwa ariko ntacyo mujye muza muzanakizwe kugira ngo tuzabaha abakobwa bacu ntacyo bitwaye hari n'abakobwa nabo
aza muri uwo murongo ariko ahantu hari ijambo ry'Imana cyangwa se hashyizweho umurongo wo kuvugirwa ijambo ry'Imana akeshi hasangwa abantu benshi akunda kuba ari ahantu hari abantu benshi baje kumva nkuko mu materaniro biba bimeze Yesu na ubwo yarimo yigisha arimo yigisha ijambo ry'Imana ahitwa Icyizere nuko ngo abantu baza kumenya yuko Yesu ari muri iyo nzu aho hantu arimo yigisha agira ngo babwire yuko inkuru za Yesu Kristo zagendaga zamamara umunsi ku munsi kandi uko yagendaga akora imirimo ye n'ibitangaza niko abantu barushaho kugenda bakunda ijambo ry'Imana kandi bakamugana kandi bakaza kumva ijambo ry'Imana hanyuma abantu bagenda babwirana baza kumenya yuko Yesu Kristo arimo yigishiriza hehe Icyizere hanyuma abantu baza bamusanga aho ari hanyuma ibyo abo bantu ntabwo ari turaza kurebaho cyane turaza kureba ku nkuru z'abantu bari mu byiciro bitatu hari umuntu wari ufite ubumuga cyangwa se wari uremaye hakaba n'abantu abahetsi bari bamuhetse hanyuma tukaza kuvuga no kubanditse ndetse n'abandi bafarisayo ngo bari bari mu iteraniro turaza kuvuga ku byiciro nka bitatu cyangwa bine ariko icyo nshaka kubibutsa neza nuko igihe cyose iyo Yesu Kristo yabaga yigisha yabaga afite message yigisha kandi ntabwo bimeze nk'ibi byacu byo no munsi twicara mu rusengero tukumva amasaha abiri cyangwa isaha imwe tujye twibukiranya ko mu gihe cya Yesu Kristo yamaraga umunsi avuga ubutumwa ugasanga kuva nka saa tatu kugeza saa cyenda z'umugoroba abantu baracyicaye bumva inkuru nziza bumva imigani Yesu Kristo yabakiraga bumva ibyo yabasobanuriraga akora ibitangaza twebwe twicara mu iteraniro isaha imwe gusa amasaha abiri ugasanga ibintu byakomeye ariko nta kundi nicyo gihe tugezemo hanyuma abantu mu gihe barimo bumva ijambo ry'Imana Bibiliya iratubwira ngo haza abantu bari bahetse ngo ni abantu bane bari bahetse ikirema byumvikana uburyo ki abantu bahekaga cyangwa se baheka abantu bane mu mujishi nko ku ngobyi ku bantu bazi ingobyi ya Kinyarwanda ubona ko abantu bane nibo baheka kandi sibye naho niyo baba batamuhetse mu ngobyi uko byagenda kose bari abantu bane ngo baje bamuhetse hanyuma barahagera bageze ahantu muri Yesu Yesu Kristo yigishirizaga mu butumwa bwiza bahura n'imbogamizi ya mbere ngira ngo babwire ngo basanze abantu buzuye ngo hanyuma babura ukuntu begereza ikirema Yesu Kristo ngo abashe kugikiza iyo yitubwira yuko ngo abantu bari buzuye mu muryango mu madirishya aba bantu zabasanga ahantu hose hari abantu bajya batubuza kugera kuri Kristo cyangwa se bakatubuza kwikorera imirimo y'Imana kuko abantu barashagaye barahuruye ariko banga guhurura mu nkuru nziza yuko bashaka kwakira agakiza cyangwa se kuba abantu beza bakijijwe ahubwo abantu bahurura mu kigare ndetse no mu gihogeye ariko Imana itugire neza cyane hanyuma ngo abantu baragiye buzura mu madirishya nta wamenya niba bari bari kumva ijambo ry'Imana koko niba kwarugurura ngo baze barebe ibiri kubera muri iyo karitsiye niba ari abari babuze aho bajya ntabwo amakuru atwereka neza ariko iyo tuza gusanga ari abantu beza ari abantu b'Imana ari abantu muri bo bafite imitima myiza y'ijambo ry'Imana no gukunda abantu b'Imana ntabwo byari gutuma aba bantu bari bahetse umuntu wari uremaye ntabwo byari gutuma abantu bari bahetse umurwayi bamuzanye kuri Yesu bahura inzira ahubwo abo bantu iyo baza kuba ari abakozi b'Imana nka ba bagiye kuri tujya ku nsengero wari gusanga byibuze bababerekeye bakaba ati oh mwebwe murababaje ndabona mwebwe mufite murare nimutambuka ahubwo niyo tubwira yuko ngo ariko babuze uko bakimwegereza ngo kuko abantu bahuzuye barangije abo bagabo bahita bigira inama baravuga ati ibyo byose twahetse umuntu w'Imana afite ubumuga ariko tumuhetse tumuzana kuri Kristo kandi Kristo turabibona ari mu nzu arimo arigisha ariko abantu mu madirishya mu miryango barahuzuye bahita bafata inshingano ikomeye cyane baravuga ati icyo byatwara byose icyo byasaba cyose icyo bizadutwara cyose tugiye gukora ikintu kidasanzwe dukora umupango wacu ngo nuko bapanga kurira inzu ngo barazamuka hejuru hanyuma bamaze kuzamuka hejuru kuri iyo nzu batangira gusambura inzu bene data abantu bari mu murimo w'Imana n'abari mu muhamagaro hari ibintu byinshi bakora ariko ari ukugira ngo babashe kungura itorero ndetse n'abandi banyetorero muzasanga abaririmbyi nk'amakorari njya ndeba amakorari aririmba indirimbo nyinshi bakora amarepetisiyo bakora amasengesho ariko korari nta muntu yihemba korari birimo abantu benshi bagura ibyuma bakora ibikorwa byinshi by'ubwitange byo gukora ivugabutumwa ariko mu by'ukuri intego yabo aba ari ukugira ngo twebwe abakristo tubashe guhembuka muzabona abantu benshi biga wenda nko mu bya teolojiya nanjye ndi umwe mu banyeshuri ugasanga abantu bariga bagatanga amafaranga yabo bagatanga umwanya wabo ariko ari ukugira ngo bazabashe kungura itorero cyangwa se bazazana ubutumwa bwiza bubasha kuza kungura abanyetorero imana ihabwa icyubahiro dukeneye abantu mu murimo w'imana bafata initiative bafata ibikorwa byabo bakabihabya kristo hanyuma mu mirimo yabo no mu mwanya wabo uko uwabo ungana kose bakagira igihe cyo guheka
itorero cyo guheka abanyetorero kugira ngo umurimo w'Imana urusheho kujya mbere izina ry'Uteka Imana rihabwa icyohe. Ntabwo bivuze ko atari ibyo bazazambya, hari n'ibizahomba, hari akazi kabo bazasiga, hari imirimo yabo isanzwe bazasiga, ariko mubikore mwizeye mudashidikanya ko hari ingororano kandi muzahembwa Imana yacu ihabwa icyubahiro. Hanyuma aba bagabo ngo bahita bigira inama batangira gusambura inzu. Abantu bari mu nzu barabihorera, Yesu Kristo arabihorera, barasambura inzu. Bamaze gusambura inzu, Bibiliya yatubwiye ngo babona ahantu bapfumura. Hanyuma ngo bamaze kubona ahantu hasa nkaho haringaniye neza n'ahantu Kristo ari, Imana ihabwa icyubahiro. Imana iduhe kugira ngo tubashe kumenya neza ahantu Kristo aherereye, naryo ni ihishurirwa rikomeye cyane. Kugira ngo ujye ku nzu usambure ariko upimanye neza ahantu Yesu ari, ngo bahahapimanya. Bamaze kuhapimanya neza ngo bamanurira n'ingobyi ihetswemo cya kirema. Hanyuma ngo Yesu abonye kwizera kwabo, ndagira ngo mabwiye yuko Yesu ntabwo areba ibintu bigaragara gusa abantu bakora, ahubwo areba the behind motives, cyangwa se motif, cyangwa se ikintu kiguteye gukora icyo kintu. Nta ubushize nari ndi kubibaganiza babwani, n'ujya ukora neza, n'ujya ukora imirimo yawe myiza, ujya ugikora uzi neza ko Kristo yahiherereye mu ijuru, abasha kuyibona kandi akazayikugororera. Hanyuma abo bagabo ngo Yesu abonye kwizera kwabo, we ntabwo yarebye ibyo kuba basambuye inzu, nta n'ubwo yarebye ibyo kuba hari ibyaba byangiritse, ahubwo Kristo yahise ahanga amaso ku kwizera kw'aba bantu. Arebye ko kwizera kwabo, ahita abwira icyo kirema ati, umva, kubwo kwizera kw'aba bantu. Ndagira ngo mwibutse, aba bantu bari bahetse iki kirema, nibo Yesu Kristo yagiriye rekogunisha, cyangwa se nibo yarekogunayizinze, kuko icyo yagombaga gukorera uyu nguyu yaragikoze, ariko cyane cyane abari babigizemo uruhare n'aba bagabo bane bari bamuhetse. Izina ry'Uteka Imana rihabwa icyubahiro. Yesu abonye kwizera kwabo, ahita amubwira ati, mwana wanjye, ibyaha byawe urabibabariwe. Imana ihabwa icyubahiro. Ndagira ngo mbibutse yuko Yesu Kristo ikintu cya mbere abasha kwitaho ni umutima utunganye. Nuba mu buzima bukeneye Imana, nuba mu buzima bushaka Imana, nuba mu buzima bwifuza Imana, niba hari ibintu uzaba wifuza ko Imana yakugirira, ikintu cya mbere nakugiraho inama ugomba kubanza gukora ni ukubanza kumenya niba umutima wawe uhamanye neza na Kristo, yuko uri umwana w'Imana kandi utunganye. Kuko Kristo abanza kureba niba umutima wawe utunganye. Mu yandi magambo, ni nk'uko umuntu yagiye kurya agomba kubanza kureba ikintu agiye kuriraho, akareba ibikoresho agomba gukoresha mu bijyanye no kurya, niba bisukuye, niba bitunganye, niba byogeje. Uko niko na Yesu Kristo iyo yakiriye amasengesho y'abera, bagusengera, basengera abanyetorero, basengera umurimo w'Imana, Kristo ahita aza akareba niba koko umutima wawe uhamanya nawe, yuko utunganye. Hanyuma yasanga udatunganye ariko ufite umutima wo gutungana, cyangwa se harimo abantu bagusunikira kugira ngo utungane, cyangwa se harimo abantu bakwerekeza ku Mana ngo ibashe kukweza, hanyuma Kristo agahita abanza gukora igikorwa gikomeye cyo kubanza kukubabarira ibyaha. Kuko kukubabarira ibyaha niyo ngingo ya mbere, niryo banze rya mbere agomba kubanza kwitaho mbere y'ibindi bintu byose. Arangije ahita amubwira ati, mwana wanjye, kuko kwizera kw'abo bantu ibyaha byawe urabibabariwe. Imana yacu ihabwe icyubahiro. Yabwiye abantu ku rusengero nkababwira nti, uretse Imana yonyine niyibasha kubabarira umuntu ntigiye cost, cyangwa se ikindi kiguzi icyo ari cyo cyose cy'icyaha Imana imuca. Nta mafaranga iguca, nta kindi kintu kidasanzwe. Oya, upfa kwatuza akanwa kawe gusa ukavuga ngo Yesu Kristo ni umwami n'umukiza w'ubugingo bwanjye, hanyuma ukamubwira n'ibyaha byawe wakoze, ukamwaturira amakosa yawe yose. Nta kindi kirengaho, ni imbabazi gusa wakira, kandi Yesu Kristo ahita aguha imbabazi, Yesu Kristo ahita akubabarira, hanyuma ibyaha byawe bikaba biribagiranye, ibyaha byawe bikaba birarangiye. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro. Naho ubusanzwe n'umuntu yari umuntu iyo wamukoshereje, hanyuma ukaza ukamubwira ngo wamukoshereje, arakubwira ati, oke, ntacyo ndakubabariye, ariko niwongera, ariko ntusubira. Rimwe na rimwe wanibeshya, nigeze no mbindi rimwe ya teo yigeze avuga ngo imbabazi z'abantu babi ngo bazitanga by'agateganyo, waba uterana ruhuko bakongera bakakugora ngo ngo twari twibeshye, ngo twarahubutse, nuko abantu tumeze. Ariko Kristo niwe munyembabazi nabonye ubasha kubabarira ibyaha umuntu, kandi akamubabarira rwose pe, akamubabarira burundu. Uwiteka Imana nahabwa icyubahiro cyane, nongeye kumunezerwa. Hanyuma arangije ngo aramubwira ati, mwana wanjye, ntabwo yamubwiye ngo ni ikirema, ntabwo yamubwiye ngo ntanguramugaye, ntabwo yamubwiye, oya, yaramubwiye ngo mwana wanjye, ibyaha byawe ugize gute urabibabariwe. Hanyuma ngo maze kumubwira ibyo, bamwe mu bantu bari bari aho batangira kwinuba bati, mwanyumvira namwe. Hanyuma ngo abantu batangira kuvuga ngo ni iki gitumye se avuga atyo. Ubwo ni bamwe ngo mu banditsi bari bari aho. Ndagira ngo mbibutse ko aba banditsi bavugwa muri Bibiliya bari abantu bakomeye cyane, bandikuraga Bibiliya y'Isezerano rya kera, nicyo bari bashinzwe, bagenda bakora amakopi. Uyu munsi twebwe turaprintinga, ukagura nuko, ariko bandikaga nuko abo kuboko bagakora amakopi y'ijambo ry'Imana. Hanyuma bamwe mu banditsi bari bari aho bazi ibyanditswe, bazi icyo ibyanditswe bivuga, bazi
kuko Imana ariyo yonyine ibasha kubabarira ibyaha ngo batangira kuvuga ngo use ngo kandi ngo use ngo ibyo ngo atangiye kuvuga se ngo niki gitumye avuga ibyo se ngo niki gitumye satangira kuzamura ayo magambo yo kuvuga ngo bamubabarira ibyaha ngo niwe subabarira ibyaha hanyuma ngo Yesu Kristo urumva ko bari bazi yuko Imana yonyine ariyo ibasha kubabarira ibyaha hanyuma ngo Yesu Kristo ahita abasha kubimenya mu mutima we amenya yuko barimo biburanya hanyuma amenya yuko barimo banibaza ibijyanye n'ibyo najya ngo mabwire hari abantu benshi Imana igikorera ibitangaza ariko bamwe mu banyetoro ngo babaze imyaka myinshi bamwe mu bantu ngo babayobozi cyangwa se bamwe babe babumva bagatangira kukumva ko hari ibitangaza Imana idakorera umuntu ugikizwa cyangwa ukibabarirwa ibyaha cyangwa se ubabariwe batuye none se ku Imana ubusa Imana yamubabarira buse muzabona kuri mu madini no mu materoro hari aho usanga kugira ngo umuntu ababarirwe ibyaha bisaba process ndende kugira ngo asubizwe mu murimo n'ibindi nk'ibyo ariko Yesu Kristo we ngwita mubwira ngo ibyaha byawe urabibabariwe hanyuma abanditsi batangiye bati none se niki gitumye yivugisha cya ku Imana ariyo yonyine ibasha kubabarira ibyaha hanyuma ngo Yesu uwo mwanya amenya mu mutima we yuko biburanya batyo mu mitima yabo kurangije ababaza ati ariko se mwabantu mwe yema mwabanditsi mwe niki gitumye mwiburanya mucyo mu mitima yanyu ambwira ngo buriya icyoshye ni iki ari ukubwira ikirema nti ibyaha byawe urabibabariwe cyangwa ari ukumubwira nti ibyuka wikorera ingo byawe utahe icyoroshye ni ikihe icyo mubona cyoroshye ni iki najya ngo mbibutse Yesu Kristo mu butware bwe nabwo yari abizi yuko ibijyanye no kubabarira abantu ibyaha cyangwa se gukura ibyaha by'abari mu isi niyo misiyo yamuzanye nawe uyu munsi washa kumva inkuru nziza ya Yesu Kristo umenye ko icyazanye Yesu Kristo no kugira ngo dukize kurimbuka atubabarira ibyaha byacu kandi iyo tumwizeye tukamwiringira tukanamusaba tukanamwinginga ibyaha byacu biburizwa mu rwose pe akaduhindura abana b'Imana abaragwa b'ibisezerano akaduhindura abaragwa nawe kuko nawe uri umuragwa mu bwami bw'Imana hanyuma rero ibitangaza yarasanzwe abikora kuba yahumura abantu yarasanzwe abikora kuba yakiza umuntu umugaye Yesu Kristo yarasanzwe abikora arangije yarazi ko kuba yakiza umuntu ubumuga atari ikibazo gikomeye cyane ahubwo gikomeye kwari ukuri umuntu ashobora kuba afite ubumuga ariko akazanarimbuka azize ibyaha bye birababaje kuko umuntu abakenye ari n'umuntu uri ku rwego rwo kubura ibiryo akaba yitwa n'inzara ariko akaba afite n'ibyaha mu yandi magambo akaba ari mu buretwa bubiri bwo gukena cyangwa bw'inzara ariko akajya no mu buretwa bw'ibyaha ndagira ngo nkwinginga nshuti yanjye icyaba cyiza ni uko wakatura ukabwira umwami Yesu Kristo akakubabarira ibyaha kuko niwe ubasha kweza akababara ibyaha hanyuma yo kubabarira abantu ibyaha abasha no kubakirisha ijambo rye izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro hari abantu benshi cyane bagira babasha kwibeshya kuri icyo kintu bakagira ngo kugwiza imirimo gukora ibitangaza kuvuga ubutumwa cyangwa se kwa kuba umuntu yaramamaye mu ijambo ry'Imana n'ibindi bikorwa by'Imana bakagira ngo ibyo ngibyo nibyo bibasha guhesha umuntu ubuzima bakabyibeshyaho kandi Kristo yarabyeruye icyambere umuntu ufite umutima utunganye wejejwe ibindi byose akoze bibasha guheshwa agaciro n'uko umutima we utamucira urubanza cyangwa se utamushinja ikibi izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro hanyuma ahubwo atubise igitangaza cyari ikihe ni ukubabarira umuntu ibyaha cyangwa se igitangaza ni uko umuntu yakira ariko uro birumvikana abo banditse icyo bumvaga nk'igitangaza ko ari uko akiza umuntu ibijyanye no kumugara ntabwo ko ari uko mubabarira ibyaha ariko Imana yakihabwa icyubahiro Yesu Kristo tumushimira kuko azi icyo dukeneye kandi azi ikigomba kubanza akamye n'igiheruka ntago abasha kwitiranya ibintu kimwe n'uko atitiranya n'abantu ntago yitiranya ibintu n'ibindi oya amenya neza icyo ukeneye akaba ari cyo aguha niba umutima wawe ufite inyota yo gushaka Yesu Kristo arabizi ko ari byo ukeneye nibyo azaguha niba umutima wawe ufite inyota yo kumva ijambo ry'Imana arabizi neza kandi nawe uzatera intambwe wegera aho ubasha kumva ijambo ry'Imana niba kandi nanone umutima wawe ubabajwe n'ibyaha wakoze ukumva ufite agahinda k'amafuti yawe n'amakosa yawe wongera umwegero ufite umutima umenetse Yesu Kristo arakubabarira kuko abasha kubabarira abantu bose abasha kutweza abasha kutuboneza abasha kudutunganya izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro hanyuma bamaze kubabwira gutyo arangije ahita mu gatoke hanyuma rero ngaho ndagutegetse byuka ikore ngo byawe utahe Imana ihabwa icyubahiro nawe Imana yagutegeka uyu munsi yategeka ubuzima uyu
munsi yategeka ku mibereho yawe imana wayizera ukayiharira ibyaha byawe ukayereka ikintu kitwica no kwishyira hejuru abantu bakumva ko ngo bakiranutse abantu bakumva ko ngo ari abakristo ngo barejejwe akabantu bakumva ngo ni bangeso nziza ariko icyamu uyu munsi ukabasha kwakira ijambo rikubwira ngo ihane kuko ubwami bw'imana ntagari ubw'amagambo ahubwo nubwo gukiranuka nubwo imirimo myiza nubwo uko umuntu yanze ibyaha nubwo uko umuntu yihanye ibyaha hanyuma yo kubabarirwa ibyaha hanyuma yo gukurwa amafuti yose Kristo ahitabona ikaze na karibu akaza guhindura ubuzima bwawe akaba yakora n'ibindi birenze ibyo wibwira n'ibyo utekereza izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro arangije ngo aravuga ngo ndagutegetse byuka wikorere ingo byawe utahe aho uri kubura ukuntu niba waba urwaye ubasha kumva ijambo ry'Imana uyu munsi ubasha kumva gutegeka k'umwami Yesu Kristo aragutegetse haguruka haguruka abantu bamugajwe n'ibintu byinshi bitandukanye hari abamugajwe n'ubuzima babayemo ugasanga umuntu yumva ko ibintu byarangiye akumva ko yaheze hasi hari abantu batsinda ndagira abandi bakabatsikamira ugasanga umuntu ntambwe atera ugasanga satani yatsikamiye umuntu nabwo ni uburema ni ubumuga Yesu ugasanga yakumugarije ahantu ntiwabasha kugira ikintu wimarira urakora ntumenye iriya atwara ubaza ubona wacuruza hari n'abajya bacuruza njye numva nubasha bamwe kubyita ngo ni nyatsi abandi bakavuga ibindi bitandukanye ariko hari igihugu usanga hari ikintu kigutsikamiye kitakubashisha kugira ngo utere intambwe banza usuzume umutima wawe usuzume imikorere yawe usuzume imigendere yawe yewe amagambo yawe n'ibikorwa byawe urebe niba waba utunganiye imana nusanga udatunganiye imana ubasha kuyisaba ikubabarire hanyuma numara kuyisaba imbabazi uyingingo uyibwire uti data we yawe mu ijuru ndakwinginze ndagusabye ngaho byongera uhindura ubuzima bwanjye uhindura amateka yanjye uhindura imibereho yanjye hanyuma utegeka ku buzima bwanjye ugire ikintu utegeka kibashe kubaho nutegeka ngo nimpaguruke ndahaguruka ubwire imana ati ndabizi neza ko utegetse ngo nicare nakicara ndabizi ko utegetse ngo mashe kurya narya ndabwire yuko imana ifite ububasha n'ubushobozi bwo kuba yategeka mu iduka ryawe ugacuruza ukunuka bwo kuba yategeka mu mibereho yawe ya buri munsi ibyo ukora byose bigakunda imana ibasha gutegeka imirima imirima ikera ibasha gutegeka ikagushimvura imana yabasha gutegeka mu gihe imitima yacu yabitunganye kandi twese turi ku rwego rwiza rwo kubasha kunezeza imana ndetse no kuyitunganira imana ibaha umugisha cyane hanyuma murongo wa 12 ngo arabyuka yikorera ingobyi ye ngo uwo mwanya asohoka imbere yabo ngo nuko bose baratangara bahimbaza imana ngo baravuga bati mwene ibi bikorwa mwene iyi mirimo ntabwo twigeze kuyibona imana ihabwa icyubahiro cyane kandi imana ishimwe Yesu Kristo yari yavutse nk'umuntu avuka mu muryango ugayitse ariko nta kindi cyatumye agira uko guca bugufi kose kwari kugira ngo ibyaha byacu ibyaha byanjye n'ibyaha byawe tuzabashe kubiharira Kristo niwe wenyine ubasha kubitubabarira niwe wenyine ubasha kubitwezaho byose bigashiraho niwe wenyine ubasha guhindura ubuzima bwacu bukaba buhindutse rero namwe mumwiringire nagira ngo mbibutse ko amaze kubyuka nawe ngo yikoreye ingobyi ye uwo mwanya ahita asohoka asohokera imbere yabo nagira ngo mbibutse ko Yesu Kristo amaze gukiza uyu muntu abandi bo basigaye bavuga basigara bumiwe abandi basigara bibaza ariko umurimo yari yamaze kuwukora hanyuma rero magambo yacu uno munsi nabibutsaga ngo abanyamitwaro cyangwa abanyamasengesho cyangwa abantu b'imana bakunda kurangwa n'uko ari abantu bikoreye imitwaro y'abandi kandi bakabasha kugira ubutware bwo kubasha gufata abantu bakabageza kuri Kristo nta kindi bisobanuye rero iyo cyari kindi mahora mbabwira abandi ubutumwa bufate ubujyane kuri Kristo niba wigisha kuri Kristo niba ugenda kuri Kristo niba uvuga kuri Kristo ibyo ukora bibe kuri Kristo amagambo yawe abe kuri Kristo imigendere yawe n'imivugire n'imyigishirize yawe bibe kuri Kristo imirimo yawe yose uyiharire Kristo hanyuma wamamaze neza ye ubwira hari imirimo nziza nakoze ngo nubwo ngo utazi gushomoka ukaba utari n'umuhanga cyane ariko iraba ngo hamya ko wamenye ko Yesu Kristo ababarira ngo kandi ngo ujye ubwira n'abandi bose ubabwire iby'iyo nkuru nziza hanyuma umanwe ukurira abantu cyangwa se uhamagarira abantu kuza kuri Kristo muri iyo minsi abantu muri business zacu usanga turi guhamagara abakiriya dusanga dutumira abakiriya ugasanga turapostinga ngo abakiriya baze abantu ugasanga turavuga turabavugisha abantu ugasanga bashyizeho uburyo bwo kwamamaza ibikorwa bakora kugira ngo abakiriya baze ariko natwe abakozi b'imana natwe abantu b'imana natwe abantu bamenye imana dukwiye gutera intambwe tugahamagarira abantu kuza kuri Kristo dukwiye gutera intambwe tukabwiriza ubutumwa bwiza butuma abantu baza kuri Kristo dukwiye gushaka uburyo ubwo ari bwo bwose tugashaka inzira izo zose zatuma tubasha kumenyesha abantu inkuru nziza
nziza ya Yesu Kristo. Hanyuma Kristo namara kubibona akabasha kwakira, akabasha kutwakira, akabasha kutubona, akabasha kumva izo nkuru nziza, azabasha gukiza abo twazanye kuri Kristo. Hanyuma natwe ingororano zacu niko zizarushaho kwiyongera mu ijuru. Kuko Daniel yaravuze ngo abahinduriye beshi kugukiranuka abo ngabo mu bwami bw'Imana ngo bazaka nk'inyenyeri. Kandi nibyo koko no kuba kama yabo hazongerwaho ikindi kintu cyiza cyane. Imana ibahe umugisha rero. Niba ubasha gusenga Imana, niba ubasha kwegera ahantu Imana iri, banza ushake ubwiza bw'Imana binyuze mu kwihana ibyaha ndetse no gusaba imbabazi z'Imana. Hanyuma usengere n'abandi ubageze kuri Kristo kujya n'Imana ibababarira ibyaha byabo. Bityo wahamagara udashoboka kutabwiriza umuntu ngo umubwire ngo niyihane ngo bigukundire. Birashoboka yuko wanamwihanisha bikanga, ariko murarike basaze mu materaniro yabera, murarike basi mujyane mu masengesho, murarike basi mujyane mu materaniro. Hanyuma Kristo we ushoboye byose azabasha kumenya icyo umutima w'uwo muntu ukeneye, kandi niba ari ibyaha azabimubabarira. Hanyuma mukorere n'ibitangaza, kuko Kristo niwe ukora ibitangaza, kandi muri Kristo harimo ibitangaza byinshi cyane. Imana ibahe umugisha rero, kandi Imana ikurusheho kubanezererwa. Abari mu Rwabayanga, abari muri uyu mujyi wahuye, abanyeshuri muri IPRC, abantu bari hirya no hino hatandukanye muri uyu mujyi, abarwayi bari kwa muganga, hari abantu bafite ibibazo bitandukanye, abantu bari hakurya ingoma, ndagira ngo mbabwire ngo mwese aho uhagaze hose, aho uri hose, ongera wizere muri Kristo. Yesu abasha kubabarira ibyaha, kandi n'indwara arazikiza, n'abamugaye abasha kubakiza, abasha kuruhura abarushye, kandi abaremerewe abasha kubatura imitwaro yabo, kuko ni umwami ukomeye, ni umwami hanga, ni umutware afite ubushobozi n'ububasha bwose bwo kukubabarira, bwo kugukiza, bwo gukuraho ibyaha, hanyuma akaguhindura icyaremugisha, akaguhindura umukozi w'Imana, akaguhindura umwana wayo, umwana mwiza cyane, umwana Imana ireba. Hanyuma Imana yajya imureka bati uyu mwana wanjye nkunda nkamwishimira, kuko yarebye Yesu Kristo bati mumwumvire kuko ari umwana wanjye nkunda kandi nkamwishimira. Imana ibahe umugisha cyane, kandi Imana ikurusheho kubanezererwa, kandi Imana irusheho kubigisha tubashe kumenya neza, tujye mu murongo w'ijambo ry'Imana, tumenye neza icyo Imana dushakaho, kandi tumenye neza gushaka kw'Imana. Imana izatugirira neza, kandi Imana izaduha umugisha. Reka dusenga Imana. Waba witeguye ngo dusenga se, waba ufite uburwayi ushaka kugira ngo wereke Imana, waba ufite umutima se wumva ukomeretse ushaka kugira ngo Imana iwuvure, waba ufite se amaganya ushaka kugira ngo Imana iyagukize, waba ufite igihombo ushaka Imana yakungura, waba ufite ibibazo bitandukanye, waba ufite amaganya y'isi, hari igihe ajya dukubakuba ukabona ibintu byanze, ukabona ibintu byakomeye, ariko abasha guhindura amateka. Ni umwami uhindura ubuzima bw'abantu, umwami uhindura imibereho y'abantu. Haleluya! Abasha guhindura, agahindura rwose, abasha gukiza, agakiza rwose, kandi yakijije. Ntabwo ajya yisubiraho. Abantu bashobora kubyibazaho, abantu bakabitekerezaho bati kujya mukijije, amukijije gute se, bigenze gute? Ariko ubwo nibwo butware bwe, aho niho abera Imana, nuko iyo yakoze ntawe umubaza ngo urakora ibiki cyangwa se ukoze iki cyangwa se ubikoreye iki. Rero niba nawe wumva wizeye, reka dusenga n'Imana icyambe Imana umutima wawe uyu munsi, ukumva wongeye kwegurira Kristo, akaba ari we ukubabarira ibyaha, akakuyobora. Hanyuma naho ufite ubumuga, naho ufite uburema, naho uremaye, naho wumva igira defiye yose, ukamubwira ati data wabasha kundengera, wabasha kundwanaho, wabasha kunkiza. Izina ry'Uwiteka Imana rihabwa icyubahiro. Reka dusenga Imana. Data mu izina rya Yesu Kristo, turagushimye ko kuri Imana yacu, turagushimye ko uri umubyeyi wacu bwite. Izina ryawe rihabwa icyubahiro. Ijambo ryawe ryatugezeho, kandi n'ubu riracyatugeraho, ritubwira yuko uri Imana ikiza, uri Imana ibabaza ibyaha, uri Imana ikiza n'uburwayi. Ndasengera abantu bose, nanjye reka mbe nsa nk'ujya mu mwanya wa bariya bagabo bane baje bahetse kiriya kirema, nanjye njye mu mujishi mbashe guheka abantu bawe. Ndabakuzaniye ababasha kumva ijambo ryawe bakaryizera, ababasha kumva ijambo ryawe bakaryiringira, ababasha kumva ijambo ryawe rikabakomeza, ababasha kumva ijambo ryawe bakarikunda. Aba bose ndabazamuye mu ngo by'amasengesho. Imana ishobora byose, bababarira ibyaha, abafite intege nkeya, hari abo ibyaha byananiye kureka, bagoswe cyangwa se bagotewe mu bubata bwa Satani. Aho ngaho Satani yari ababahambiriye, ntagashaka ko bahava ngo batere intambwe igana kuri Kristo. Abandi bagenda bayembayemba, abandi bari bakijijwe ariko bagenda bivamo gakeya, ntibagiterana, ntibagira umutima utunganye, ntibakigira umutima wo guheka abandi ngo babazane kuri Kristo. Ahubwo nabo babaye bagumura abandi, bagenda babavana mu nzu yawe, abandi bakabavana mu cyubahiro cyawe. Ariko nasenze Imana ishobora byose ngo ubashe guhindura amateka, ubashe guhindura ubuzima bw'abantu bawe, ubashe kweza abantu bawe, abakwiringiye n'abakwizeye bose babashe kwakira ijambo ry'agakiza uzabukoze. Ndagushimiye kuko uri Imana iri kumwe natwe, kandi ikomeza kubana natwe, wowe none ndetse n'iteka ryose, mu izina rya Yesu Kristo. Amen, amen. Imana ni bahumbi.
umugisha rero mwese abantu bari batukurikiye kuri studio za radio Icyizere ndetse n'abantu baba badukurikiranye by'umwihariko kuri Safi TV Rwanda ni YouTube channel ibasha kunyuraho bimwe mu biganiro biba byatambutse kuri radio Icyizere ndetse n'ijambo ry'Imana muri rusange hanyuma tubifuriza ibihe byiza rero Imana ibahe umugisha ikiganiro cyacu cyo gihora akagaruka ariko icyo tuba tugamije ni ukuganira neza ijambo ry'Imana ndetse no kurushaho kungurana ibitekerezo mu by'inzira no mu by'umurimo njye nitwa Médiateur Niyonizera nkaba ndi umuvuga butumwa guturuka ku itorero rya ADPR mu continent national nkaba ndi mwarimu hari ariho nkora umurimo w'Imana hanyuma rero ndabifuriza kugira ibihe byiza ndetse no kurushaho kunogerwa na gahunda za radio Icyizere ariko by'umwihariko mbibutsa ko tugira gahunda z'amateraniro ku rusengero ariko by'umwihariko mbararika ku munsi w'ejo tuba dufite amateraniro ku mugoroba muzaze tubane hanyuma guhera saa 11 n'igice kugeza saa 1 zuzuye tuba dufite iteraniro ryiza cyane ryo mu cyongereza ndetse no mu gifaransa tuba dufite abasemura niyo waba utumva izo ndimi tubasha kugufasha ukumva neza cyane nta kibazo hanyuma nkomeza kubararika by'umwihariko ku cyumweru kucyumweru tuba dufite igitaramo cyiza cy'amasengesho gitangira saa 9 zuzuye kikageza saa 1 n'igice tuba dufite abavuga butumwa abahanzi tuba turi kumwe n'abanyamasengesho tuba dufite umwanya uhagije wo gusenga ntukabure umwanya wo gusenga ku cyumweru ukurumba ku munsi wose tuba turi mu materaniro kandi dushima Imana yuko irushaho kutwongerera imbaraga ndetse n'abakizwa kugira ngo ubutumwa bwiza burusheho kwamamara rero gahunda nk'iyi kuya Icyizere tuzongera dusubira ku munsi wa kane ndetse no ku wa gatandatu guhera saa 9 niho gahunda ibitandukanye itangiye tuba turi kumwe n'abavuga butumwa benshi batandukanye bazajya batugezaho ijambo ry'Imana rero Imana ibahe umugisha